Murakaza neza mu kiganiro Ibanga ry'Ibyishimo Birambye. Niba ari ubwa mbere usuye uru rubuga, urasabwa gukanda subscribe kugira utazajya ucikwa n'ibiganiro bifasha abantu b'ingeri zose bizajya binyura kuri uru rubuga. Uyu munsi mu kiganiro cyacu turi buze kurebera hamwe amahame yagufasha kugira ibyishimo mu buzima. Ubuzima bufite intego cyangwa se icyerekezo, buri muntu wese ashobora kubugeraho. Ubuzima bumeze neza, kugira akazi, inshuti, buri muntu ibyo ashobora kubigira. Niba ushaka ubuzima bwiza, mbere na mbere banza ubwiyumvemo. Tugiye kurebera hamwe amahame ukwiriye kugenderaho kugira ngo ugire intsinzi n'ibyishimo mu buzima bwawe. Ihame rya mbere ugomba kugenderaho ni: umunsi umwe nzataha cyangwa nzapfa. Bishobora kuba imyaka 40, bishobora kuba ibyumweru 20, bishobora kuba icyumweru gitaha cyangwa n'uyu munsi. Simbizi, nawe ntubizi, ntawe ubizi. Nubaho ugendera kuri iri hame, bizagufasha kumenya ko ubuzima ari bugufi, bituma uharanira gushaka icyagushimisha k'uwo munsi utazi neza niba uri buwurenge. Bizajya kandi biguha imbaraga z'uwo munsi mu byo ukora byose. Nta kintu kigomba kukubuza kwishimana n'abawe, cyane ko nta n'ibyo uzajyana ku iherezo ryawe. Ikizaba gifite agaciro ni uko wabanye n'abandi. Ihame rya kabiri: nta kintu udashobora gukora, kuba cyo cyangwa kugira. Kuba hari abo ubona cyangwa ibyo ubona ukifuza kubigeraho cyangwa kuzaba nkabo, ntibisobanuye ko byoroshye, ahubwo bisobanuye ko bishoboka. Igihe byafata cyose, ushobora gukora mpaka ubigezeho. Ntugacike intege, nawe ushobora gupanga icyakorwa ngo nawe ugire icyo ugeraho. Ihame rya gatatu: nta kiriho kigufitiye agaciro niba kidashobora kugushimisha. Niba ikintu kitagushimisha cyangwa kitatuma wumva umerewe neza, icyo ntukagiteho igihe cyawe, kereka niba uzi ko kitagushimishije mu gihe uri kugikora, ariko uzi ko kizakivamo kizagushimisha. Mu byo uzakora byose, ugomba kuzajya wibaza iki kibazo: ese biranshimishije? Niba igisubizo ari hoya, ongera wibaze: ese cyo kizanshimisha mu minsi iri imbere? Niba igisubizo nanone ari hoya, icyo kireke, si icyawe. Ihame rya kane: ba wowe ubwawe. Muri iyi si hari abantu benshi benshi babayeho mu buryo badashaka, mu buryo butabashimishije, kubera ko bumvishije cyangwa bakagendera ku bandi babayeho nk'uko. Inzira yonyine yo kubaho wishimye muri ubu buzima ni igihe wowe wemeye uwo uri we. Nta na rimwe uzigera wishima mu gihe wananiwe kwiyakira, ugikora ibintu ugendeye ku bandi, ugishaka guhangana n'abandi cyangwa ugishaka kuba nk'abandi. Urihariye, ndetse iyo nayo mpano yawe iruta izindi. Igirire icyizere, wige kwifatira imyanzuro, wumve ko inzira watangiye igomba kukugeza ku byishimo. Ihame rya gatanu: ibyo ukeneye byose bikurimo imbere wowe ubwawe. Muri isi tubona ingero nyinshi z'abantu ubona ko nta kintu babuze, ariko mo imbere nta kintu kibarimo. Imitungo ntihagije, abandi bantu ntibaguhagije. Ibyishimo bya nyabyo ntibijya bituruka inyuma yacu. Ntuzabisanga mu kazi ukora cyangwa kuba ufite ubuzima bwiza. Ibyishimo iteka bitubamo, bibana natwe. Iki ntuzakibagirwe: ibyishimo ni rwo rugero rwo hejuru rwerekana intsinzi. Ihame rya gatandatu: iyegereza abantu beza. Nubwo wihariye gusa, ntibivuze ko ugomba kubaho wenyine. Byanga bikunda uzakenera inshuti n'abavandimwe. Ugomba gushaka inshuti nziza. Nibyo, ntushobora kureba mu mutima w'umuntu ngo ubone ibyo mugenzi wawe atekereza, ariko ujye ushishoza mu gihe uhitamo inshuti cyangwa se uzafata nk'inshuti yawe, wa wundi uzakugira inama zubaka aho kukuroha ku manga, wa wundi uzagukomeza uri mu bihe bikomeye, ntatume uheranwa n'agahinda. Ihame rya karindwi: hanga amaso ku cyo ushaka. Icyo uzashaka cyose, ndabizi uzakigeraho. Nushaka nabi, ingaruka zabyo zizaba ari mbi. Niba waramaramaje gushaka ibyiza, bizarangira ubibonye koko. Icyo bisobanuye ni wowe uha ubuzima bwawe uko bugomba kumera. Wibuke ko kandi icyo ushizeho umutima mu buzima ni nacyo ugiraho uburambe. Siga uwo wari we, kunda uwo uri we, urebe imbere ko ushaka kuzaba we. Ni aha dusoreje ikiganiro cyacu Ibanga ry'Ibyishimo Birambye, tukwibutsa gukanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro. Tuzajya dushyiraho buri nyuma y'iminsi 2.